banyita robanura nituza tatiri gihangu kinori zirushinambwe yadukamiye ibyiza mu Rwanda twabigezeho gaho komeza utuyobore nituza tatiri gihangu cha FPR inkotanyita robanura Gicumbi! FPR! Turi kumwe! Rero banya Gicumbi tugeze kuri byinshi ariko turacyafite urugendo rurerure turacyakomeza inzira y'amajyambere muri ibyo byose ntabwo twagera kure ntabwo twagera kuri byinshi ntabwo twakwihuta tutari kumwe tudafatanije tudakora tutagendera kuri politiki nziza yubaka itandukanye n'indi iri mu mateka yacu iyi myaka irindwi iri imbere nyuma y'itariki enye z'ukwezi kwa munani nk'uko mwabihisemo nk'uko nzi muzabihitamo tuzagera kuri byinshi icyizere cy'ibyo mwasabye nuko muzahitamo ntabwo tuzagitatira kandi tuzakomeza inzira nziza tugere kuri byinshi itariki enye ukwezi kwa munani n'ugukomeza ibyo bikorwa imiyoborere myiza igatezwa imbere imiyoborere politiki bigamije gutera imbere umuturage wese akabyibonamo aho abayobozi babazwa inshingano baba bafite ku baturage bakabibazwa bakabisubiza tugatera imbere banyagicumbi ntabwo mwibeshye mujya gushyigikira FPR inkotanyi FPR mu gukura kwayo yakuze ishingiye kugufatanya n'abandi banyarwanda bose niyo baba badafite ibitekerezo bimwe nk'ibya FPR
politike y'u Rwanda rwacu niyo mufatanye murabizi aho u Rwanda rwaburiye ubufatanye rukabamo amacakubiri murabizi muzi cyabaye rero nicyo cyatumye abanyarwanda twese kongera gushyira hamwe gushyira imbaraga muri politiki y'ubufatanye biba cyo cyatumye biba ntabwo twibeshye cyane rwose cyane pe bantu ba Gicumbi rero ndabashimiye cyane nishimye kuza kubasura nishimye kuza kuganira namwe byaryoshye rwose byakunze byaryoshye reka mbifurize rero mwese amahirwe n'amahoro y'Imana murakoze cyane thank you Kagame murakoze thank you Kagame urashoboye thank you Kagame uyobore thank you Kagame urashoboye thank you Kagame murakoze thank you Kagame urashoboye Paul Kagame